Cheetah Magic. Urakoze cyane. Ubundi amazina ababyeyi banyise ni Mazimpaka, ayo niyongereyeho ni Jones Kennedy. Baba barayemeye kuko nagombaga kuyagira. So ndi umupapa rero mfite imyaka 60. Ubu ngubu nuje imyaka 60. Ndi umupapa mfite umufasha wanjye umwe, ari nawe twabyaranye abo bana bose. Mfite abana 6, abahungu 4 n'abakobwa 2. Nkaba rero ndi umuhanzi uri muri entertainment industry. Ndi umukinnyi w'ikinamico, ndi umukinnyi wa film, ndi umwanditsi wa byombi, ndi umuyobozi wa byombi. So muri entertainment ndi umwarimu, ndigisha. Ni ibintu byinshi ubwo ibyo ngibyo ndabishyira gusa muri cadre imwe y'ubuhanzi. Ibyo nkora mu buhanzi ugiye kureba ni ibyo ngibyo. Mu buzima busanzwe nakubwira ko ndi umupapa ukunda kuba ndi kumwe n'umuryango wanjye. Ndi umuntu ukunda Imana mu buzima busanzwe. Ndi umupasiteri. Ndi pasiteri muri Living Word Church ni Kimironko. Ni branch y'iyindi nanone iri za Kanombe. Living Word Church zirahari mu Rwanda hano ziraharimo. Ubwo hariya ku Kimironko ku murenge wa Kimironko neza. So ndumva narayoboye Seburikoko kugera kuri sezo ya 10 mvuye ku ya mbere, hanyuma biba ngombwa yuko sezo ya 11 ikomezanya n'undi muntu kuko nari ngiye kujya mu bindi. Ntabwo ubuhanzi bwanjye bwatangiriye aho abantu banzi, aho abantu bamenyeye. Ubuhanzi bwanjye bwatangiye kera mfite imyaka 12. Yes, mfite imyaka 12 nibwo nakubwira ko ubuhanzi bwanjye ariho bwatangiriye. Ni naho nanjye namenye yuko mfite iyo mpano yo gukina, nshobora kuba ndi umukinnyi. Ibindi byo byaje ari ukwiga gusa, ariko impano yambanjemo ni impano yo kujya gukina on set, nako kuri nuze on stage, kuri scene. Iyo rero yatangiye mfite imyaka 12 ntangirana agakino kagufi twakinnye turi muri primaire. Ndibuka nari ndi muri primaire rero kera mu myaka yacu twayijyagamo turi n'abakuru. Nibaza ko primaire mu mwaka wa 3 ya primaire ya 3 niho twakinnye. Noneho bagiye kumpemba, umuntu w'umukoroneri wari uhari bamuhaye ijambo, ni nawe wari umushyitsi mukuru. Nyuma yo kureba umukino yarabanje aravuga ati ndashaka mubanze munyereke mu mpamagarire wa mwana umaze gukina nonaha. So baranshaka rero ubwo nyuma yo gukina urumva twagiye kujya kwambara, kujya kwitegura n'iki kugira ngo tuze twumve speech z'ababyeyi. Wari umunsi wo gufunga. Uciye mu ijambo icyo gihe wigaga hemwe mutuye? Icyo gihe nari Uganda. Niho narindi, ni naho nakuriye. Mwaka wa 3 nari mu mwaka wa 3. Ubwo nibwo twaje gukina uwo mukino. Hanyuma rero asabye yuko baranzana nako areba umwana wagurishaga ubunyobwa aho ngaho. Hari umwana wundi wari urimo kugurisha ubunyobwa, aramubwira ati uyu mwana muhe ubuyiko 10 bw'ubunyobwa. So award yanjye ya mbere bwari ubuyiko 10 bw'ubunyobwa. Na felicitation cyane rwose, ntabwo nzabyibagirwa. Bimporamo ni icyo kintu cyandemyemo ikintu nakuranye nacyo. So nkomeza gutyo kuko Uganda gukina cyangwa se reka mbyite ngo acting cyangwa se theatre itangirira mu mashuri yo hasi.
so twakuze rero twiga ikintu cyitwa theatre, twakuze twiga ikintu cya acting, noneho bigatuma noneho n'umwana nawe yumva ko iyo mpano imurimo, kuko hari impano nyinshi, handicrafts, iki byose ari ugushushanya, ibi byose ni impano yari indimo. Nari mfite impano yo gushushanya, nari mfite impano yo kubumba, ibintu mbese biba biri mu muntu ni ibintu byinshi, ariko impano igukirigita kurusha izindi niyo igira ikikavayo ikagutwara wese, kuko n'umupira narawukinaga, nkuretse vuba ahangaha rwose nta n'imyaka 3 ishize football nari nkikina rwose, ko nayikinnye kuva kera. No mu makipe ukiri mu mashuri matoya wari umukinnyi ukomeye cyane. Cyane nari mu kipe y'amashuri y'amaclasses, kurinda mba mu kipe y'ishuri ryose, ari muri primaire ari muri secondaire, aho hose nakinaga umupira. So ubuhanzi bwanjye rero naho bwatangiriye, noneho iyo yari theatre, naho natangiriye muri theatre. Noneho ngeze hano mu Rwanda dusanga mu Rwanda hageze mu mwaka nahageze 94 mu kwezi nko kwa 8, aho ngaho mu kwezi kwa 8 94 dutashye duhungutse tuvuye Uganda. Noneho ndaza nsanga nta ikintu cyitwa theatre nta kiri hari mu Rwanda, hari radiophonic yo kuri radio, ariko yo kuri stage ari ntayo. Mbanza gushinga troupe yitwa Imanzi, nyifatanya n'undi mugabo nawe w'umugande, nawe wari makanika, ndayimutekeye ndambwa ni ariko twakoze ntuze troupe hano yo gukina theatre, tuba turayikoze Imanzi, ariko ntabwo byaduhiriye, ntabwo yamaze igihe kinini ku mpamvu ya mikoro no kutabona ahantu tugomba kujya gukina. So twishakiraga ahantu ho kujya gukina, tukajya za Rwamagana, tukajya za Nyagatare, tugiye kujyana umukino, nta finansoma dufite ntaki, n'abakinnyi bose ubwabo kuko babikundaga bakizanira amafaranga, buri umwe akishyurira itike, akishyurira ibyo kurya n'iki, tukagenda tugakina ntawe twishyuje, ntacyo dukoze. Icyo gihe mutangira ubuhanzi ntabwo bari bwafatisha, nibwo muri gutangira. Ibyo ari byose industry icyo gihe ntabwo ari uyu munsi umuntu araperforminga akabona amafaranga runaka, akaba afite contract cyangwa se ndari kwamamaza nk'ibigo, bikaba ari nibibeshaho bamwe mu babirimo uyu munsi. Icyo gihe niye motivation mwagize, watangiye nta mafaranga uteganya, nta kindi gihembo cy'ishimwe, ahubwo mwebwe mwishakagamo amafaranga, location mukazisaba. Icyo gihe hari hakiriho za commune na za prefecture, izo nzego zose muzinyuzemo. Iki cyaguteye motivation wagize yatumye ukunda ubuhanzi kugeza na n'uyu munsi ku myaka yawe uvuga uti uracyasupportinga abahanzi? Watubwiye turi mwarimu mu bijyanye n'ubuhanzi, ndetse ugira n'uruhare mu master class atandukanye. Ndagira ngo tubwire motivation wagize mu buhanzi gitumye ukomeye ku buhanzi cyane uyu munsi. Nicyo cya kintu nakubwiraga ngo nyuma yo gukina, nyuma y'iriya award y'ubunyobwa, ibiyiko 10 by'ubunyobwa, twarakomeje. Noneho muri jewe hari ikintu byandemyemo iyo passion. Nagize iyo passion, urwo rukundo rwo gukunda ikintu kindemo. So byatumye noneho mba n'umuntu ufungutse, nkafunguka no ku bandi. Byatumye mba wa muntu uticara ngo wigunge. So igihe cyose nabaga mfite inshuti, uvuga ngo iriya mpano yabaga irimo kubira muri jewe yo gukina, uvuga ngo nabaga ndimo gukina, ibyanjye byose nakoraga byabaga ari ugukina. None icyo nakubwiye ngo ngeze hano mu Rwanda rero nsanga iyo atmosphere ntayo, iyo ndi bugenderemo nk'iyo nsize muri Uganda. Hamwe muri Uganda hari theater, hari theatre, hari amasare ya theatre, uva muri imwe ujya mu yindi, muri weekend imwe ukaba wajya kureba imikino igera nko muri 5, uva hano ujya muri uriya, uva muri uriya, kuko bose baba byamamaje. Ni business ishyushye cyane muri Uganda, theater ni business ishyushye cyane. So hano rero mu Rwanda nazanye icyo kintu cya passion, rwa rukundo rw'icyo nshaka gukora. Ndavuga ni hariya mvuge ntabwo hari iwacu, ariko birahari, ariko naha ngaha nshobora kubitangira kandi byakora. So nuko rero negereye uwo mugabo, tuba turabiganiriyeho, aravuga ati nta kibazo, ati reka tubitangire. Ndagenda dushaka abakinnyi, uwo nahuraga nawe tuziranye n'iki byose nkayimubwira, akavuga ati ati nanjye ibyo bintu ndabikunda, ni ngwino noneho.
so ndabakoranya twari na benshi twageraga nko muri 10 cyane rwose. Noneho turagenda twandika umukino turawufata, noneho ndabatoza baraza baba bakinnyi beza turatangira gukina. Noneho hasigara icyo kibazo cyo kuvuga ngo ese turabiganisha inyungu tubifitemo ni iyihe. Ndababwira nti mwe muretse gutekereza amafaranga nta kintu turakora, tubanze twiyubake, tumaze turebe yuko twebwe duhagaze dufite imizi. Noneho ikintu kizakurikiraho ni ukureba noneho buryo ki tugiye kubona amafaranga. Nabwo ni tubanze dukora izina, barabyemera cyane. Ndabyibuka 9/6 itariki ya mbere z'ukwa 12 9/6 uziko itariki ya mbere Ukuboza bari umunsi wa sida. Twagiye muri stade Nyamirambo ikubise yuzuye dukina uwo mukino. Virgile aratubona, umugabo Virgile bari muri bintu bya music muramuzi Virgile nyiri Pasadena, aratubona noneho ashaka kugira ngo atwegere awufata ushyire kuri video, mbese use nkaho ari umukino wajya kuri television ikaba TV drama. Turemwemere yaraje arufata ibiki byose, so dutangira gutyo. Ariko urumva ni passion gusa twari dufite, nta kindi kintu twari dufite. Ariko intumbero yacu ari ukuvuga ngo tubanze twimenyekanisha, ikiri buvemo nuko tuzagira urya noneho tukabikorera amafaranga. Dukubise Rwamagana hariya munze hariya mu bafite ubumuga Gatagara. Gatagara dukiniye abo ngabo bose bari n'abaturage baraza n'abanyeshuri. Tuvuyeyo tugiye mu Muvumba Nyagatare ku university yari kiri Polytechnic, ngira ngo nubira cyari Polytechnic. Turakina mu Mutara turakina, ariko ibyo byose twikora twenyine. Ndakubwiye ngo buri mukinnyi yarikocaga agafata amafaranga rwose akavuga ati giwa yanjye ndayafite ayo kuza kurya n'ayitike n'iki, tugakodesha imodoka. Ibyo byose tubigeraho ariko kubera passion, kubw'urukundo bari bafite pe. Ariko baza gutangira gucika intege, bamwe bamaze gushyingirwa, abakobwa bamaze gushyingirwa, abari abahungu bamwe batangiye kubona akazi. Noneho dutangira kubura connections, dutangira kubura na time yo kugira ngo dukore imyitozo. So bigira bityo biza kuryama birasinzira. 9/8 mashirika ibiraje, 9/8 mashirika iraza, ariko sinahita mbona chance yo kujyamo. Ahubwo filmu noneho ibiratangiye. Filmu ya mbere ibiraje mu Rwanda 100 days ije mu Rwanda. Rero nagize amahirwe yo kuba umwe mu bantu ba mbere bashakishijwe kugira ngo bajye muri iyo filmu ya 100 days imbere ya kamera. Ni ibintu biri nati muri theatre habamo gukabya kwinshi, ariko muri film gukabya yego kubamo, ariko ntabwo ari bya bintu bihita bikujyana bikakugira uyu muntu aratubeshya nta. Yes, ariko koko film ni ibintu biri natira, ni ibintu biri nacho. Ni ukuvuga ngo n'umwimerere wawe w'icyo urimo ushaka kuvuga, ni ukuvuga ngo audience urayizana uyishyire muri iyo scene yawe. Ibyo rero byari bigoye ku munsi wanjye wa mbere. Urumva mvuye muri theatre, maze imyaka ingahe ndi muri theatre. Twabanje kujya mu ntuze muri rehearsals, twamaze amezi atatu rehearsals, nta kamera, rehearsals gusa. Ubwo turi ku Kibuye, baradufasha abakinnyi bose batujyana ku Kibuye, niho twakoreraga rehearsal. Twamaze amezi 3 turi ku Kibuye, ushyiremo n'igihe kitageze ukwezi cya shooting. Kuko abantu bose cyambere mu bantu baje gukina iyo film ya 100 days harimo abantu batari bakina babaho mu buzima, ariko muri casting babikoze. Harimo abantu bavuye muri theatre, buryo umukinnyi wa film mwiza akomoka muri theatre.
kuko we nta bindi bintu umwigisha byinshi, umwigisha gusa uburyo bwo gukina imbere ya kamera, ariko we gukina biba bimurimo. So abo bantu rero kubahuza bose kugira ngo uhite bose ubashyira muri shooting icyarimwe, iyo filime yawe ishobora kuba mbi, ariko ugomba kubanza ukabatoza bose, warangiza ukabayungurura ukabona yuko bafite bose bakora ibintu bimwe. Noneho wa wundi wakoze teatre n'uyu nguyu waje gukina atari yakina, ukababona bose ibyo barimo gukina ni bimwe, nuvuga ngo uba wamaze kubatoza. So twakoze imyitozo rero amezi 3 turi ku Kibuye. Nyuma y'imyitozo y'amezi 3 noneho ni kintu cyagutunguye kuri set bwa mbere? Ubwo bigomba kuba biri imaginaire kuko wumva hari uko mwumvaga filime muri gukina ukabona umukino mwawugezemo, ariko noneho ku munsi wa mbere ikintu cyagutunguye ni ikihe wagiye gukina filime? Okay, kuko twari tuvuye muri rehearsals, twari tuvuye mu myitozo, bari banadutoje no gukina imbere ya kamera. So urumva rero kujya gutangira gukina bavuze bati uyu munsi mugiye gutangira gukina. Nuvuga ngo ikintu cya mbere ubanza kumva, urabanza ukibaza uti se ibintu byose nize biracyandimo. So habamo iyo panic. Iyo panic irabanza ikagaragara, ariko na director nawe ahita bibona, ahita abona yuko mwese mwagize panic. Nuvuga ngo ibyo murimo gukora mwatangiriye hasi, agomba kubanza akabareka nibura mugakina seni zigera nko muri zingahe, seni zigera nko mu 10, izo zose zikabarwa ko ari impfabusa, kugira ngo abanza bakuremo cya kintu cy'icyoba mu mitwe yanyu, muhise mwumva yuko filime yatangiye. Ariko noneho ibyo murimo gutanga ntabwo biraba byiza, muracyafitemo akantu kakoba n'ibiki byose. So ibyo ngibyo twabanje gukora ikintu cyitwa pre-shoot. Twabanje gukora pre-shooting. Pre-shooting bisaba amasena agera nko muri 10. Ayo ngayo aragenda, tumaze kuyakora shooting noneho yarakomeje. Twe twakomeje gukina, ariko ntibatubwira ngo ibyo mwakinnye ngo byabaye imfabusa, ibyo twabimenye nyuma. Yes, bari barimo gushutinga, ariko seni 10 za mbere izo zose zari impfabusa. N'iki uko nguko niko uko yinjiye mu buhanzi bya bituko yinjiye muri cinema, uko yinjiye no muri cinema cyangwa se film industry muri rusange. Filime wakinnyemo harimo zibanda cyane cyane ku mateka y'u Rwanda, zirimo za iyo uhereye kuri iyo 100 days, iminsi 100, yariyo ya minsi 100 isobanura igihe jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994, ya minsi 100 yamaze. Ndagira ngo tubwire andi mazina y'izindi filime wakinnye. Ubwo nyuma ya 100 days hahise haza Shooting Dogs, habanje kuza Sometimes in April, noneho hakurikiraho Shooting Dogs, hahita haza Shake Hands with the Devil. Ubwo Shake Hands with the Devil ije, hahise haza indi yitwa Ezra. Ezra ntabwo yavugaga amateka y'u Rwanda nka ziriya zindi nakininyemo. Yo yaje ivuga amateka y'abana bato bafatwa bagashyirwa mu gisirikare, bakagirwa inyeshyamba. Yari inkuru yo muri Liberia, yo mu gihugu cya Liberia. So baza kunshaka noneho gukina muri iyo ngiyo Ezra. Nkina muri Ezra, noneho hahita haza Operation Turquoise. Operation Turquoise iraza, nayo ndayikinamo. Noneho hahita haza We Are All Rwandans, twese turi Abanyarwanda. Yavugaga ku mateka y'abari abana b'Inyange, bari abiciye Inyange. Nayo ni international production. Noneho hahita hakurikiraho Africa United. Africa United nayo ivuyeho, haza noneho hakurikiraho Birds Are Singing in Kigali. Iyo nayo ivuyeho, nibwo hahise haza Kinyarwanda. Kinyarwanda nayo 2008, ubwo hari Kinyarwanda. Ndumva
ndumva ari izo ngizo ya ndumva ari izo ngizo. izo ngizo ni za mbere ya 2010 mu gihe hazaza harimo n'izagiye zikurikira ya nizavuba usibye iz'amateka ndetse na international productions zirimo n'izakozwe na productions za Hollywood. zose ni productions, zose ni Hollywood, zose ni productions haze ntabwo ari Hollywood necessary ya kuko Hollywood buriya irukwa ifite umwihariko wayo irukwayo, izindi nazo ni za ushobora gusanga tuvuge harimo iza HBO arizo ziri muri California, harimo iza BBC na harimo iza TriStar, yes izo ngizo izari zirimo iz'Abadage ya Deutsche Welle ya n'andi ma production filime z'Abanyarwanda cyangwa se izi zigezweho zavuba nk'iyo wenda ngewe nibuka ni harimo Umuziranenge, twibutse n'izindi zavuba iz'Abanyarwanda rero zo navuga izo nibuka ariko inyinshi ntabwo nzibuka amazina. hari nka Serwakira, hari nka Catherine, hari niyo waruvuze Umuziranenge, oya parte eshatu zose yes zose baranyica filmu zose nakinnye z'Abanyarwanda zose baranyica muri Serwakira baranyica, usibye muri Rwasibo, muri Catherine baranyica, mu Muziranenge baranyica, indi nayo banyica ni iyihe mana iz'Abanyarwanda zirahari zo maze gukinamo ni nyinshi. Hari za Kezarela, hari za Hey Mr DJ, hari noneho na productions za Mashirika kuko maze kugera muri Mashirika mu 2000 Mashirika ninjiyemo ntangirana muri theatre, ubwo nakomeje ubuhanzi mu buryo bwa theatre. Muri theatre aho iyo pfiriye kuri stage abantu bakubona muri gushimira abantu kagenda, ariko muri film it has to be reality. muri film nicyo nakubwiraga, film ni reality. Film ibyo ukora byose biba bigomba kuba biri real, ni natural, nubwo haba harimo ma effects n'ibiki byose, ariko wowe ibyo urimo kwereka the audience, ntabwo audience igomba kumenya yuko urimo gukina. Burya kiraze muri theatre audience ishobora kumenya ko urimo gukina, ariko muri film kirazira audience kumenya ko urimo gukina, kuko ahantu ubatwara urabazana ubakura mu ntebe zabo zo bicayemo mu masaro yabo aho barimo kugira, ukabazana muri scene y'iyo film urimo gukina. So that's a reality, niho hari itandukaniro ry'ibyo bintu byose. So film z'Abanyarwanda zo ni nyinshi kitari kugira ngo nibuka amazina yazo. Harimo ama short films, harimo ama feature films, hari n'izo zitarasohoka zagenewe ama festivals utarajya ku isoko ryo mu Rwanda. Yes, inyinshi ntabwo ziba ari no ku masoko y'u Rwanda, inyinshi ziba zaraciye mu ma festivals, harimo zirimo gukorerwa ibintu nk'ibyo. Well, no munsi wa FESPAD ya mbere nyuma ya jenoside ya 94 yakorewe Abatutsi. Hari FESPAD yabayeho yateguwe na Mashirika. Nari muri performance n'abahungu banjye bose uko ari bane, twese turi muri performance imwe. Twaratangiranye imyitozo kugeza igihe twashoreje iyo performance, twese duperforminga mu mukino umwe. Yes, in theater. Ariko bo usibye Arthur yari afitemo roles za play na dance, na Syntax na Ruko na Alan na Waruko nanjye nuko. So iriya style yacu dukoresha muri Mashirika, it is music, dance and drama. Ntabwo tugira
ntabwo tujya hariya gusa ngo dukine umukino gusa, keretse iyo twagiye muri community outreaches n'ibindi. Ariko iyo ari performance ya Mashirika, it's music, dance and drama, byose uko ari bitatu byose turabikoresha. So uwo munsi rero twari turi i Rubavu nibwo nicaye ndeba performance yacu twakoze, and I said wow God, warakoze cyane kuduha impano zimwe kandi zose zikatwumvira. Yes, kagena neza. That was cyane rwose. That was ni nabwo bwa mbere ngira ngo ni nabwo bwa mbere nari nshoboye kuba guperforminga nabo turi kumwe dukora ibintu bimwe. Yeah, nabwo bwari bubaye bwa mbere. Iyo festival yabaye mu mwaka? Yabaye 2003 cyangwa 2005. Oya. Ahubwo yabaye na mbere na nyuma yaho. Yari 2007. Ni muri 2007. Yeah, 2007. Muri uyu mwanya ndagira ngo uhe umwanya ugira icyo ubwira abantu bakunda Kennedy, bakunda projects wakozemo n'indi mishinga yose wagiye ugaragaramo, cyangwa se aba filmmakers, abantu muhurira muri cinema n'abandi batandukanye. Urakoze cyane. Ikintu nabwira abantu cyane no kubashishikariza nuko mbere na mbere bagomba kubanza bakumva ikibarimo bakagitega amatwi kugira ngo bibashe kuba automatic, bagikunde kuko kibarimo, kandi noneho bumve yuko bashoboye. Nicyo kibazo tujya tugira, abantu benshi bumva yuko badashoboye. Oya, ahuri urashoboye, hari ikintu ushoboye icyari cyo. Noneho ku mpano kubijyanye na entertainment turimo, abazi bose ko bankunda kuko bambonye ndimo gukina, abanyuze imbere yanjye ndimo kubatoza, abanyuze imbere yanjye ndimo kubayobora, abo bose ndabanza kubashimira yuko nabo ubwabo bampaye umwanya mwiza wo kubumva no kubatoza uko bikwiriye kandi uko bimeze. So icyo nababwira nuko gusa bagomba gukomeza kuba inshuti z'impano zabo. Impano yawe ikeneye ubushuti bwawe. Yeah. Arakoze cyane Mazimpaka Jones Kennedy. Reka nshimire by'umwihariko buri wese wafashe umwanya. Ikiganiro ntabwo ari kigufi, agakurikira ikiganiro kandi nizeye neza ko afite icyo yungukiyemo kandi kijyanye n'ubuzima bwe, cyangwa se gishobora guhindura ubuzima bwe, yaba abajene, ababyeyi ndetse n'abandi bari mu ngeri zinyuranye, ariko baba dukurikiye umunsi ku munsi. Nitwa Julius Chita, warukurikiye Chita Magic TV. Reka dushimire umutumirwa wacu ko yaduhaye umwanya tukaganira birambuye. Murakoze cyane Chita. Nyagasana akomeza kugirire neza. Uyu mwaka watangiye nabi, ubuhanzi cyane performing arts zirimo theater ntabwo mwakoze kubera ko mukorera uruhame, kandi urumva uruhame rudahari ntabwo wajya muri stade ngo performing we turabashomeri. Ariko bizagenda neza, ni ku isi hose, ntabwo ari muri Kigali gusa cyangwa mu Rwanda honyine gusa. Igihe kizagera bigende neza. Avuga nti Nyagasana kugirire neza kandi bikomeze kugenda neza. Komeza ubu umubyeyi uhiriwe n'impano z'abana be na famille yose kandi bikomeze kugenda neza. Urakoze cyane Chita, namwe Imana ikomeze kubaha umugisha kandi ikomeze no kubashoboza kugira ngo mukomeze gukora umurimo mwatangiye. Urakoze cyane. Amen. Chita Magic.